Niki cyatuma nagushimira nyagasani Bari wowe nkesha byose Nabuzwa n'ikiga Guterura ndirimba mvuga nk'ishima nyagushima Shima nyagushima Kugurukundo mundo kamenyera byose Ukabima kubuntu bwawe nta kifuzi Nanjye naje ngushimira iyo neza Niki cyatuma nagushimira nyagasani Bari wowe nkesha byose Guterura ndirimba mvuga nk'ishima nyagushima Nzajya muvuga ibigwi Nkesha Imana mu bintu bikomeye Ukanyereka inzira nziza y'ukuri Nanjye naje ngushimira iyo neza Nagushimira nyagasani Bari wowe nkesha byose Nabuzwa n'iki Guterura ndirimba mvuga nk'ishima nyagushima Murakoze cyane nari mbonye hashize akanya abantu bacecetse ndavuga reka dushimire Imana nyicyubahiro Antoine Cardinal Kambanda ndagira ngo tubabwire ko twishimiye kuba turi kumwe namwe kuri ubutumire mwatugejejeho kandi dushimira Kiliziya Gatolika yose na Kiliziya y'isi byiza mugeza ku Banyarwanda ku Bakristu hirya no hino ngira ngo mu izina ya leta no mu izina ry'abayobozi bandi turi kumwe hano tubashimire abakristu n'abaturage bandi bose bari hano babashimire turashimira kandi abayobozi ba Kiliziya bandi bari hano mu nzego zinyuranye turashimira by'umwihariko padiri mukuru wa paruwasi Rutonde padiri Valensi padiri twabanye mu bihe binyuranye cyane mu bihe yari padiri mukuru wa katedrali Saint Michel ari na umuntu ukurikirana abanyeshuri bigaga muri Kristo na Kashi mwarakoze rero mwaratwigishije kandi twamenye Imana izina ryabo ngabo bose bataje ari nabo nabonye hano ndetse n'abapadiri harimo na padiri Gabe uri hano n'abandi bapadiri n'ababikira bavutse muri uwo muryango nabo nagira ngo mbavugire n'ubwo ubu ngubu mpagaze hano mu nshingano z'akazi ariko bo muri Diocese Kiste Kashi bose aho bari bumve ko akazi mwakoze kijya gihe n'abandi bapadiri mwafatanyaga mwakoze neza byatumye turushaho kumenya ubuntu bw'Imana itugirira mu buzima bwacu ko ari nayo dushoboza mwarakoze rero padiri niyo mpamvu naje kwitabira itorero rya gicuba kardinal ariko by'umwihariko namwe kuko muri hano byadushimishije Imana ikomeze ibafashe abicara namwe kandi mukomere cyane kamba yapfuye umubyeyi wa twese kandi yavuze birakoreka namwe rero turabashimiye akazi keza mukora
kandi dufite nabikira nkuko nabivuze hirya no hino harimo n'abari hano turabashimiye namwe turi kumwe namwe murakoze cyane rero kuri umwanya muduhaye kwari kugira ngo dushimire ubutumire mwaduhaye tunashimire cyane cyane ubufatanye uri hagati ya Kiliziya Gatolika na Leta y'u Rwanda ufatanye bwiza cyane umubano hagati ya Kiliziya Gatolika na Kiliziya Gatolika y'u Rwanda na Kiliziya Gatolika y'isi yose umeze neza ku buryo dufatanyije muri byinshi dushimira ibikorwa byiza biri mu burezi mashuri hirya no hino amashuri abanza yisumbuye amashuri y'umwaka mashuri za kaminuza zinyuranye turashimira kandi ibikorwa bindi by'iterambere ari amahoteli ari amacumbi ari ibikorwa remezo by'amazi agezwa ku baturage tugashimira ibikorwa byo gufasha abaturage batishoboye banyuranye hirya no hino mu gihugu n'icyubahiro Cardinal turajya ngo tubashimire mu izina rya guverinoma kandi tubashimire tunabizeza ubufatanye gukomeza kubaka umuryango nyarwanda no kubaka igihugu cyacu kujya mu gishusho gutera imbere turabashimira kandi mu rugendo igihugu cyagiyemo rwo gusana ibyari byangijwe na Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ndetse hakabaho gusana imitima ndetse no kongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda hakaba harabaho n'ibikorwa byo gusana ibyari byangiritse binyuranye byatumye abaturage kuri uyu munsi barushijeho kuba neza no kubaho neza kubera ibyo bikorwa byose Kiliziya Gatolika yagiye ikora mu gihugu cyacu dushima turashimira kandi abapadiri bahawe ubupadiri uyu munsi ari nabo twataramiye kuri uyu munsi tubashimira kubera ko bahisemo neza kandi nk'uko tubiririmba iyo wahisemo neza Imana muba muri kumwe byo rero ni umwihariko ko bahisemo kuyiyegurira no kuyikorera tukaba dushimira ababyeyi babo babafashije ari ukuba kunyaruka kubarera bagakura bakabafasha kwiga bakabafasha babashyigikira mu mihamagaro wabo ndetse banaborohereza kugira ngo bagere kuri uyu munsi ababyeyi nabo nagira ngo abakristu barantu bashimire abapadiri rero biyongeye ku bandi bapadiri basanzwe bariho bari mu butumwa Leta y'u Rwanda ikaba ibasaba kugira ngo hari ibikorwa byinshi bifatanya na Kiliziya ibyo navuze mu kanya ariko by'umwihariko muri gahunda ya kuba Perezida wa Repubulika y'imyaka 7 harimo gahunda yo kubaka umuryango uhamye umuryango ukomeye umuryango ushoboye umuryango wihagije maze imyaka 5 dusigaje 2 Gwapadiri mwinjiye muri urwo rugendo muzadufashe ariko mbonewe no gusaba nanone abayobozi ba Kiliziya Gatolika muri hano n'abatwumva hirya no hino no gusaba Kristu bayobotse Yesu Kristu ko dufite inshingano ikomeye yo kubaka umuryango umuryango ukomoka ku Mana umuryango waremwe n'Imana murabizi mwese mu gitabo cy'itangiriro tuzi neza ko umuryango waremwe n'Imana umugabo n'umugore Imana barema misho ryayo ibagira umwe ibaha inshingano yo kurera yo kubyara kurera no kurera Imana n'icyubahiro Cardinal Archdiocese wa Kigali tumaze igihe tubona ibibazo bimwe binyuranye tuba twifuza ko umwanya mu yungu twajya tuganiraho abakristo bari ahangaha bakibutswa inshingano zabo ni byiza kuza gusenga ni byiza kuza tukabyina tugashimira Imana ariko ni byiza kwibuka na cya gihe mwaje kuri aritari ntagatifu muje gusezerana ibyo mwiyemeje birimo kurerera Imana ukabyara abana bagakura mukabona Gikristu bagakura ku mubiri bagakura no kuri roho nta gisiga ikindi
kandi roho nziza igomba kuba mu mubiri mwiza muzima rero iyo tubona abana bari mu muhanda kandi baravutse ku babyeyi iyo tubona abana bagwingiye ibipimo biri hejuru iyo tubona abana arwaye bwaki kandi bava mu miryango y'abakristo kandi bafite ishimo yo kurera abana sinzi niba roho nziza muri uwo mubiri umeze gutyo mu byatitaye ku mwana turajya ngo tubasabe ababyeyi mwongere musubire ku nshingano yanyu yo kurera abana umwana agisamwa menye ko yabaye umuntu mu muzirikane mufashe umubyeyi abagabo bumve ko bagomba guherekeza abadamu babo bajya kwipimisha kwa muganga kugira ngo umwana akurikirane uko umwana akura kugeza igihe zibaye inshuro enye byibuze ubu tusigaye tureba ibipimo ugasanga abajya kwipimisha inshuro enye kwa muganga kugira ngo abana bazavuke bameze neza ibipimo byaramanutse biri hasi ya 50% kandi serivisi z'ubuzima zarabegerejwe gukora kugira ngo tubibutse nk'ababyeyi bari hano babizirikana ikindi tumaze igihe tubona n'amakimbirane ari mu miryango impfu zituruka ku makimbirane mu miryango tubona muri raporo zacu tubona za buri munsi nta cyumuro gitambuka umugabo atisha umugore nta cyumuro gitambuka umwana atisha ababyeyi ibyo byose wajya gusaba ugasanga muri izo ngo ayo makimbirane akaba ari mu ngo z'abantu bicaye aha ngaha kandi baje imbere ya Leta y'Imana ndabwibwira ko abakristo benshi bashobora kuba batarimo ayo makimbirane ariko wowe yarimo nanone kwari kugira ngo twibukiranye ko Imana izabitubaza ku munsi w'urubanza izakubaza uwo mwashakanye izakubaza abana babyaye uburyo wabafashije izakubaza abavandimwe izakubaza umuryango izakubaza inshingano yo guhaye kuri iyi si kwari kugira ngo rwose abapadiri muri za paruwasi zinyuranye mufate umwanya mwongere muganire kuri iki kibazo niba na ngombwa munatume no mu masantarari no mu miryango remezo mwongere bicare baganire ku muryango tuganire kuri aba bana bavuka tuganire uko bagomba kurerwa ntabwo umwana yavuka ngo agwingire azabe padiri ntabwo umwana yavuka ngo agwingire azaboneke mu mubikira ntabwo byakunda nta mubikira wagwingiye uwo nta mupadiri wagwingiye uwo agomba gufashwa agakura neza kugira ngo naho umupadiri akaba umubikira akaba umuyobozi akaba umusirikare akaba ingabo igihugu kizashobore kubona abantu bakomeye mu gihe kiri imbere kugira ngo bari guverineri uri hano n'abayobozi b'akarere ka Rulindo bari hano twese dufite iyo nshingano hirya no hino mu gihugu twongeye twicare mu muryango umugabo n'umugore baganire umunsi barambagizanyaga abakristu kenshi bahuriraga mu misa bagahurira muri izo ngendo bagiyemo nyobokamana bakagira aho bubatse urugo uyu munsi byagiye uyu munsi y'amagambo meza babwiranaga imiryango yarahuruye yose ikaza guterana kugira ngo ibakorere ubukwe bwiza abapadiri bakaza inzoga zikanywebwa abantu bakabyina abantu bakagenda imihanda yose uyu munsi urugo umugabo n'umugore bakaba batavugana umwe akaba arara mu cyumba cye umwe akaba arateye undi mugongo n'amahane yandi avamo turagira ngo rero ntabwo ibyo Leta ikora ni byinshi ariko iyo uje uhaye umuturage inka inka perezida wa repubulika yatanze igasanga mu rugo harimo amakimbirane iyo nka ntakibamarira iyo ubonye akazi muri VUP bagakorera amafaranga tugira ngo umuryango utere imbere ayo umugabo akajya mu kabari umugore akirwanaho ashaka uko abana babona ibyo kurya ayo mafaranga nanone bayaje guteza imbere umuryango ntacyo abamaze iyo abana bubakiye mu mashuri ntibajye ku ishuri nanone amashuri biba yubatswe aba yubatswe kandi agomba gukoreshwa n'abo bana ndagira rero ngo umwanya nk'uyu nguyu nzi neza yuko disikuru nk'izi zidakunze kuboneka ariko muyumve noneho muze kuyitahana hejuru y'ubupadiri twabonye hano bwiza buri muntu uri ahangaha uri kutwumva kuri radiyo Mariya na Pacis TV yongera asubire mu nshingano ze nk'urugo nk'umuryango abantu bafite inshingano ku bana abana bifuza gukura bagakurira mu muryango bakitwa bene kanaka umwana akagira se akagira nyina akishimira kuba ari mu rugo rwo kwa kanaka kuko ababyeyi bishimiraga umwana wabo wabaye padiri upadiri yabaye umuntu mukuru ntabwo akiri umwana ariko nibo bamugejeje aha ngaha barabyishimiye
we umubyeyi urangaha we n'abana bawe mushimana gute muri zishinga kwitariki ya mbere tuzagira umuganura mu gihugu cyacu umuganura uri mu gice uri mu muco nyarwanda tuganuza padri tukaganuza musenyeri ariko turashaka ko n'imiryango mwongera mukicaramo mu muryango munsi w'umuganura umugabo abagihari abagifite ababyeyi babo mukabasura mukabasanga mukabaganuza kera baganuzaga imyaka bejeje uyu munsi mwaganuza n'imishahara mwabonye amafaranga mwahembwe ariko mukicara mu muryango ukaganira n'ababyeyi banyu ukaganira n'abavandimwe banyu bavandimwe banyu wenda basigaye mu cyaro cyangwa badafite ubushobozi mugafashanya mukareba ukuntu nabo mwabazamura umubyeyi akishimira kwicara n'abana be arukize arukenye bose bari abana be ariko iyo muganira ku muganura y'icyubahiro kadinali turashaka ko umuganura uba umunsi abana bagaragariza ababyeyi icyo bagezeho muri uwo mwaka n'ababyeyi bakagaragariza abana bo baba icyo bakoreye muri uwo mwaka ndetse uwashoboye kweza agafasha bagenzi be utarashoboye kweza warumbije bagenzi be ukamufasha ndetse baba barahiwe n'ingorane muri uwo mwaka bakiga uburyo umwaka utaha bazashobora gukora neza kurushaho no gushyira hamwe ikindi tujya ngo tukomeze kubasaba ngira ngo twanaganye mu minsi yashize ni ugukomeza guharanira ubumwe bw'abanyarwanda abakristu bakaba bamwe Yezu yasize avuze mu muzakundane nk'uko nanjye nabakunze mu bumwe nk'uko nanjye ndi umwe na Data abakristu bakwiye kuba bamwe amateka twaciyemo yaratwigishije twifuza ko abantu bagira ubumwe mu miryango bakagira ubumwe nk'abavandimwe bakagira ubumwe nk'abantu baturanye bakagira ubumwe nk'abantu bakorana bakagira ubumwe nk'abantu bahuze bahuje inshingano bahuriye mu nshingano bagafatanya nta cyiza nko kwishima nta cyiza nko gufatanya nta cyiza nko kugira neza nacyo twigishwa n'ijambo ry'Imana ubundi sinza ahantu ibindi tubivana bituma usanga aya makimbirane aza muri iyo miryango cyangwa se aho duhurira mu kazi ndagira rero ngo muri uyu mwanya nongere bashimire ko mwaduhaye umwanya wo kugira ngo tubwire abakristu bari hano nsoza nsaba ko kiliziya gatolika mu byo mutekereza cyane cyane kuri urubyiruko rwacu dufite urubyiruko abana benshi babize bajijutse bamwe bafite akazi abandi badafite akazi hakwiye gutekerezwa uburyo ki bwo kubaherekeza kugira ngo bagire icyizere cy'ejo hazaza bagire icyizere cy'ubuzima buri imbere birinde kwiheba bakora akazi ari agashoboka kose ari akamaboko ari agasaba ubwenge ari uguhanga ibishya bajya ku kiliziya gatolika mu rugendo rwo kubaka iki gihugu cyacu udufashe ku bijyanye n'urubyiruko cyane cyane ngira ngo muri uwo muryango bazabigana ariko na kiliziya nayo ikaganya ku bijyanye n'urubyiruko kubatoza kumenya Imana kurushaho kubatoza kubana neza kubatoza kubaka dufite ikibazo cy'abana b'abakobwa babyarira mu ngo muba rumaze kuba munini cyane ntabwo nakwirwa gusubiramo hano tubiziranyeho ariko ni ikibazo gikomeye gihangayikishije igihugu cyacu cyane cyane ko abana bavutse kuri ubwo buryo badafite ababyeyi bombi ngo babarere rimwe na rimwe umwana wa mubyaye nawe ajya mu bibazo ndetse n'umwana wavutse nawe akazakurira mu bibazo tumaze kugira benshi cyane mu gihugu tuzaba dufite ibibazo byinshi bingana n'uwo mubare ni ibibazo rero nagira ngo mbashyire imbere y'ikibazo kardinali na kereje yose kiliziya gatolika y'u Rwanda ndetse n'andi madini n'amatorero mwumve ko tugomba gufatanya kugira ngo urubyiruko rwacu ariko dutezeho abazayobora iki gihugu ariko dutezeho abazashobora kubaka iki gihugu mu gihe kiri imbere kuba babaho neza turashimira rero ubufatanye tukifuza rero ko ubufatanye bukomeza kuko ubufatanye buri hagati yanyu son eminence kardinal n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu n'itorero na kiliziya gatolika muri rusange bimanuke ubufatanye bugende bumanuke buri hagati y'abaminisitiri n'abayobozi ba kiliziya gavana n'abayobozi ba kiliziya bari mu ntara ye meya n'abayobozi ba kiliziya bari mu karere ke kugeza ku muryango remezo n'umudugudu no mu masibo dufatanye twubaka igihugu cyacu kugira ngo Imana izatubaza icyo twakoreye u Rwanda icyo twarumariye mu gihe twari dufite inshingano zo kuyobora abaturage no kubayobora aheza murakoze cyane rero kugira ngo nongere nifurize abapadiri umunsi mwiza
kandi tubizeze ubufatanye turabashyigikiye tuzahurira mu mirimo inyuranye muzumve ko tubashyigikiye mu nshingano mwahawe uko tuzadushobozwa ikintu no kwifuriza anniversaire nziza abapadiri bizihije uyu munsi harimo padiri mukuru wa katedrali Saint Michel imyaka 27 y'ubutumwa ntabwo ari imyaka mikeya ariko hashya ariyo n'iyindi myinshi ya 50 tuzayizihiza na 75 imana izari ubushobozi tuzakomereza aho ngaho n'abandi bose muri mu butumwa muhamagaro rero turabazirikana kandi turabasabira natwe nk'abarayiki kugira ngo mukomeze muri uwo muhamagaro turi gukora neza turushaho natwe kumva ko twahisemo neza murakoze imana ibagirire neza baba umugisha mwese.